ibintu by'amarangamutima bishobora kugorana. Hari ibihe twisanga mu bibazo by'amarangamutima kandi tutazi impamvu yabyo neza. Ibi ni ibisanzwe ariko bishobora gutuma twumva turi twenyine. Waba wumva ubabaye, ufite ubwoba se cyangwa se urumva ushavuye, cyangwa se yewe nyine urumva wishimye cyane kandi nyine udafite impamvu. Burya nubwo amarangamutima meza ashobora gushimisha, rimwe na rimwe atera ubwoba ko ibintu bisa nkaho ari byiza cyane kuruta uko bikwiye kuba bimeze. Ndabasuje kandi baha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gace kacyo tubagezaho byinshi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Benshi bajya bibaza bati kuki mbabara cyane? Uno munsi wa none rero nabateguriye impamvu zigera kuri 6 zishobora gusubiza iki kibazo, kuki mbabara cyane. Njyewe bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist. Mbaye ikaze. Ntabwo buri gihe twamenye impamvu twumva uko twiyumva, kandi nyine birashoboka cyane rwose. Ariko rimwe na rimwe impamvu ziba zigaragara cyane, mbese ziri imbere yacu, kandi kumenya ibiri kuba mu buzima bwawe burya bishobora gutanga imbaraga. Reka rero turebe impamvu 6 zishobora gutuma wumva amarangamutima menshi ndetse n'uburyo bwo kubyakira. Impamvu ya mbere ni stress nziza. Igitekerezo kivuga ko stress nziza zitera amarangamutima menshi ntabwo ari inkuru nshyashya. Rimwe na rimwe tuba tutita cyane ku bintu bisanzwe bidutera stress cyangwa se imihangayiko, nko kwimuka cyangwa se nyine impinduka nini mu buzima. Bigera yewe no kugushavura, ubwoba bukabije cyangwa se nyine akababaro. Ariko nyine ikindi gikunze kwirengagizwa nuko n'ibintu byiza burya bishobora kuzamura amarangamutima akomeye. Ibi byose rero burya kubimenya byagufasha kumenya impamvu uri kwiyumva uko uri kwiyumva. Impamvu ya kabiri ni ibibazo by'imari cyangwa se nyine by'amafaranga. Ibibazo by'amafaranga nabyo burya ni isoko ikomeye ya guhangayika cyangwa se nyine stress. Niba udafite uburenganzira buhagije cyangwa se nyine uruhare rugaragara ku mafaranga mbese mu muryango wawe, bishobora kukurushya cyane ndetse bikagutera guhangayika, bikaba byagutera rero kugira amarangamutima adasanzwe. Kwishakamo rero ibisubizo bishingiye ku rwego rw'imari utunze ndetse no gushaka ubufasha bishobora kugufasha cyane kumva utekanye. Impamvu ya gatatu ni ibibazo mu mibanire. Burya urukundo rufite uruhare runini cyane mu gutuma umuntu agira amarangamutima akomeye mbese adasanzwe nk'ayo yari asanganywe. Gushwana cyangwa se guca ukubiri n'umukunzi wawe nabyo bishobora kumvikana mu buryo bugoye. Kwiga rero uko wavugana neza n'umukunzi wawe cyangwa se nyine kugisha inama abajyanama mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe bishobora kugufasha mu bigukomereye. Impamvu ya kane ni ukunanirwa guhagarika umurimo. Rimwe na rimwe twumva ko dufite byinshi twakora cyangwa se nyine byo gukora, kandi nyine burya ibi ngibi bitera gucika intege kubera kunanirwa. Akenshi abantu bumva barushye cyane mu kazi cyangwa se nyine bagakora imirimo ibananiza cyane, kandi kubireka ndetse no kubihagarika nyine bikaba byabagora cyane bitewe n'uko baba bashaka umusaruro mwinshi cyangwa se nyine hari ibyo bashaka gukemura. Ibi byose rero bishobora kugutera kugira amarangamutima adasanzwe, rimwe na rimwe ukumva ufite umunabi bitewe na kwa kuruha. Gufata umwanya rero wo kuruhuka, gushimisha umutima mbese kwishimisha ndetse no gushyira imbibi mu kazi ni bumwe mu buryo bwo guhangana n'ibi bibazo. Impamvu ya gatanu ni ibibazo by'umuryango. Burya imiryango yacu iradukunda cyane, ariko rimwe na rimwe ikaba n'isoko y'ibibazo bikomeye. Trauma cyangwa se nyine ibikomere byo mu bwana cyangwa se nyine umubano mubi n'abagize umuryango bishobora kugutera ibibazo mbese imihangayiko, bikaba byatuma ugira amarangamutima mabi. Mbese rimwe na rimwe kumva urababaye, kumva ufite umujinya ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko gushaka uburyo bwo guhangana n'ibintu bigutera kwigunga cyangwa se nyine kunanirwa kw'amarangamutima bizagufasha cyane. Ndakwibutsa ko ahangaha burya kugisha inama abajyanama bizagufasha cyane kugenda neza muri ibi bibazo. Impamvu ya gatandatu ari nayo ya nyuma ni ukunanirwa kumva amarangamutima yawe.
riri burya n'izingiro rya byose. Burya ushobora kwiyumva ukumva uburyo uri kwiyumva bifite ikibazo, cyangwa se nyine biragushimishije ukamenya uburyo bitwara cyangwa se nyine ubikontorora. Aho bitameze neza ukaba wabihindura, aho kandi bimeze neza ukaba wabishyigikira ndetse bikagufasha no kubaho ndetse no kugera kuri byinshi mu buzima. Gusa iyo bino bigoranye mbese utabasha kumva amarangamutima yawe, bitangira kukubana ikibazo ndetse bishobora kuba byanavamo n'ibindi bibazo bikomeye. Ntabwo rero bisaba ko wamenya impamvu ya buri marangamutima yawe, ariko burya igihe wumva utari kubasha kumva amarangamutima yawe, gufashwa ndetse no kugisha inama umuvuzi w'amarangamutima cyangwa se nyine wita ku buzima bwo mu mutwe, ni bumwe mu buryo bwiza bwagufasha kumva neza amarangamutima yawe ndetse no kuba wabyakira kandi neza. Ndimo kana ku musozo w'iki kiganiro, burya kugira amarangamutima menshi ni ibintu bisanzwe mu buzima bwa muntu. Kuyagira si ikibazo, ahubwo ikibazo ni ukutabasha kuyamenya ndetse no kuyakontorora cyangwa se nyine kuyagenzura. Niba rero bikomeye cyane gushaka ubufasha bw'umuhanga mu by'ubuzima bwo mu mutwe, birakenewe cyane kugira ngo ubashe guhangana n'amarangamutima yawe kandi neza. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ni igice tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Niba wagikunze kura like, kura subscribe, kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ushobora kutwandikira muri comment ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa se nyindi kibazo ndetse n'ibindi wumva twazaganiraho ubutaha. Ndabibutsa ko tubahuza n'inzobere mu by'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Ukeneye kuvugana n'inzobere rero watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi. Ikiganiro cyo nakagaruka, njye wabikusanyirije kandi wibagezagaho, ndi Muhire psychologist. Naho utaha mu kindi kiganiro.